hari ikintu cyane njya nkwisha donana kinambira ko nkunda nabyo nzabivuga nta banga njya ngira yundi fite urumva hanyuma umva nyine mubwire aramutse abibonye kuri yazagira ngo nanjye mbifitemo uruhare kugira ngo ntazamwishyura hanyuma akazanigera hanze akanyica n'ubundi sinzongere kugaruka nkagenda ngiye ko kwishe nanje namuhitana ibyo bintu bigira atabizi sinzi ukuntu uzabigenza nimba ese barabimenye si bibi ikibazo wese nanabimubwira kubimubwira nambatiranye nanone kutabimubwira ko byaba ikibazo ase usiri ko ndavuyemo ukanagendera kure kiri nese nyuvuyemo nte gaira asigamo magara tukajya gusangira range dusigaye tujyana gusenga ndumva mwarabaye temberana ibintu byaranryohanye none mwarabaye abashusho ariko bigenze gate this ese kuri kumwe umva nkubwire kuvuga erega gahunda yari ihari nimba byanze none se ubwo ugiye kwigora ngo ugiye agaruka igora nta nubwo byanze kuko kiri ahubwo ntega amahoro ahubwo mbuze ukuntu mbikubwira okay wabigenza gake abantu bose abo yatukaga yabazizaga ko baje hano kundeba nta kindi aho ibintu bishobora kuba bimaze gufata intera nabyo ndanari kubikubwira amenya uburyo wenda ndi bubyitwaremo kuko umutware buhoro buriye umutima ukunda ntabwo uhitamo umutware buhoro buriye umutima ukunda ntabwo uhitamo akora ruzi no koza ibyombo iwanjye naragakoraga narakora akazi neza cyane hanyuma rero numara kubyoza urukumva uhite ushaka ukuntu ukorana hano neza uhahanagure urukumva na hahandi twakuye ibintu by'ibyombo ugende use n'uhahanagura hamere neza sibyo cewe ngo nyine ndaho ndi kubwira ndi hano mabuja arambwiye ko azoza ibyombo ari kurariza mu byonyine ukajya urateka n'ibiryo ukajya nkajya none uri kunyogesha ibyombo ko wagira ngo uri mabuja ugiye kunsuzugura ntunsuzugure urukumva neza tuzaneho ibintu by'agasuzuguro uje ukora ibyo nkubwiye yemwe na mabuja urukumva neza iyo mubwiye ikintu ntago jaza n'ibintu byo kujijinganya ngo za n'ibintu byo kumburanya urukumva neza byose harimo amabuja babiri nawe uri mabuja mbimenye rero ntanamakuru ufite rero reka nkubwire ikindi kintu yampe neza ariko utabwanga uraza untegeka ngo nje ngoroka wowe byose hanyuma nurangiza ukorope ugire niba ari ugukora uhanagure urukumva neza numara ko hanagura uje no kumeza arahijya naho use nuhapanguza urukumva gupanguza urabizi ariko byumva ariko turafashanya nuko nawe uri umukozi ariko se kandi je unyubaha rero ntanamakuru ufite buriya umwana wabaga hano wowe unyubaha ko urabona ko nge nsa n'umugabo tunyubaha ko ejo wasanga amagabo n'imigere ntago ari wowe mbakubwire rero hari umukobwa wabaga ahangaha ni umwana wa mabuja mutoya urukumva ndakumva bamwita Ange buriya niwe wakubwira icubahiro mfite ahangaha nyine icubahiro ko ugifise kankunda cyane ko wahita unyogesha ibyombo kandi amagambo menshi ni ntabwo ari amajambo seko kwino safa wayishiririje se ubundi n'ibyo ntabwo ngiye urayikura nyine ese ko ari ibiryo ntona bimare urabima ngo bizeko abagenzi bya sega cyama twararaye kwa nyira neza turi kunywa mangwende komereza aho ndi nta nisoni rero ufite ahubwo wereka nkubwira ikintu kimwe urumva neza kumva ukomeza kunsuzugura ikintu cyitwa ifiriti kikitwa inyama na twadushaza njashiri ruhande n'agasarade tabuzongera kubibona wivuga amafiriti n'inyama uzongera kunsuzugura ntaguzongera kubibona urukumva neza agafiriti akanyama n'udushaza ntaguzongera kubibona utabimpa amabuja cyane bakubona nkoresha hano nawe uri umukozi sega cyama twarara kwa nyira neza turi kunywa mangwende umuzamu
ntabwo naje koza ibyombo hano naje kurara ari hanze ariko yibagije ko ari njye kugaburira bara ntabyuzi ahubwo urabimena noneho reka nkubwize ukuri nkumva ibintu utagiye byoze neza se kandi uyizanamo usabona ntari kubyoza uri gushyiramo ibintu by'imijinya shimishinya uri kunkoresha umvunisha kandi ngenda haizamo ntabwo naje gukoza ibyo turi gasoge ngo iki iyi safuriya rero reka nkubwire ukuntu turi bigenze bino bintu hari ukuntu ufata ikintu kiki ukabikura urumva neza kandi niki kuri guseka yoza yabonye umuntu yifatira noneho semige nawe usigaye ukoresha uwo muhungu ndamukoresha ubundi ntakora aha ngaha ariko nturazamige utaje uba gutya mbaye barasetse inyaruguru gusa uri guseka none se hari ikibazo reka twoze byoze rata hari ikibazo se bino nyine akira nawe ukoze bino oya oza yoza ngwino hano nkewe ntabwo nagusuzugura ngwino nkubwire komeza woze rata uragiye ntugenda ndabizwa nande komeza woze ndaje batoza wewe komeza woze ntani Shakesi ndabona tu nta kibazo ndabona umeze neza ariko wa mugani mbwira gahunda bimeze bite umva gahunda rero migeze kure cyane ngeze kure ahubwo nsanzwe mbeshye umva ahubwo nkubwiye umva ko turi inshuti twazarwana bigatinda aya ntabwo twarwana ariko umva Chris urabizi nditonda ariko kuri iriya dosiye yo ntabwo twakira erega umva nabitangiye ariko ngiye kukwisabira iki buriya ntabwo byoroshye nabonye umva basigaye bafitanye urukundo uko byagenda kose biranimba bikoze buriya ugomba kumfasha kuko umva nagufasha gute uzi ukuntu ugiye kubigenza urareba ukuntu uvugana na Gaël arebe ukuntu nawe umushyiremo politiki umubwira ko uriya mukobwa atari umwana mwiza naho ubundi karagoye kano kazi so ni ukuvuga nanjye kugira ngo akazi kanjye korohe ugomba kumfasha gutyo ukicaza Gaël ukamubwira ukuntu uriya mukobwa atari umwana mwiza agomba kubyumva ukuntu aramaze kumwishyiramo agira ngo abone ubuvandimwe ni inshuti bameze gutya urabona nzamuhera kuko buriya twavuganye ambwira ukuntu umva amuhamagara ngo basohotse ngo bagiye rero ngahumvana ibintu bigeze nyine nkubwira ntabwo byoroshye ku ruhande rwanjye so no kuvuga tujyane muri kano kazi ikintu nashaka kubwira icyo kereke umfashije nawe ikintu kimwe ukaza ukamfasha kumvisha uriya mwana wanjye ibyo bintu umva ahubwo nicyo kintu kubera ko agiye ubwayo nyine kubera ko azi nuko byagenze ashobora kuvuga ngo ndimo ndamubeshya ahubwo dore ikintu nashaka kukubwira kindi mu byo ukora byose mu byo ugerageza byose uramenya ushyire mu bwenge nyine niyo mpamvu ku buryo Gaël atazagira ikintu na kimwe amenya kuri biriya bintu nyine mba nkubwire niyo mpamvu nanjye ndi kugira ngo bitagaragara nkaho urumva ari njye uri gushyiramo nawe akabyumva ku mpande zombi nibwo bwenge bundi nibwo bwenge ndi gushyiramo sinshaka ko umwana wanjye ababara humura umva ntabwo umwana wagomba kubabara kandi urabizi turi inshuti pe umuryango wawe ndawubaha so ni ukuvuga rero buriya nakoze ibishoboka byose nakagombye kuba narazanye umugore mfite imyaka 27 n'ugiye kugira 40 ariko kubera Gaël naravugaga ko byamera kose namara kuba kurwe cyangwa se amaze kugira hagera nibwo nabona kuzana umugore rero izo mbaraga nicyo gico natanze bipfuye ubusa ugasanga agenda Gaël tubabikubiri byambabaza amba nanjye ariko ntago bigomba kubaho no kuvuga rero ndiri kunanira sibyo genda ugerageze bishoboka mba rero nkubwira ahubwo ariko icyo kintu cyitware ku buryo Gaël atazamenya ko ibintu mbirimo namara ahubwo ngiye mfite igitekerezo shaka umwanya ari nka nimugoroba nta stress mbese nta gahunda mufite noneho wantumira ariko ngiye nzabatumira ukati Chris ashaka ko tuganira noneho dusangira agafanta noneho tubise nka babimubwiraho gake nanjye noneho urabyumva gute cyaba cyiza reka mwereka ko cyiza cyoroshye sibyo yereka nzashaka inzoga uze mu rugo
ntubone nabanywa inzoga cyangwa imwe cyangwa ebyiri uzaze mu rugo Nanone. hanyuma tubiganireho sibyo njye nzatangiramo nkuganiriza bimere nk'aho utari usanzwe ubizi kugira ngo atamenya amakuru kugira ngo atababara kabisa. hanyuma no umfashe muri icyo kintu sibyo vuga uti cyakwane bero uko bimeze ndumva icyo kintu mwakigenda kuri umuntu mukamwihunza ndumva ari uko rwose nuko byamera ariko shamfasha rwose humura Chris, buriya arabizi reka nda- nanjye kukubwira ko nkeneye ubufasha no kugira ngo atagira n'ikindi kibazo cyangwa ngo abibone rega nzi ubwenge ese numva nk'ako kantu mba ntekereje ndabizi ibintu byose uragerageza ndagerageza ariko ibyawe bundi mba ngomba kubikora kandi humura akira kabisa nibigenda neza mwemera ikesi nushaka uzanywa ebyiri z'inzoga njye nzazikugurira oya humura ubundi reka manze nkora akazi hanyuma ibintu bigende neza bigende neza nta n'ikibazo gihari. Okay. Yo, David. Ese ko Yo, sova yowe sava. makuru Imezi. Nari ngo wagiye. ahubwo ugeze nandi muri itegura ngiye kugenda n'ubundi Reka da. Amakuru. makuru imezi kunzindutse Umva rero. Ndagira ngo merekeze kwa Miguel. kamigiye kugira temwa Nyina shabira bintu kuri mubwira. ushaka kumbwira ibiki Ndashaka kumubwira ko Gael yamukoreye mede. aya ntabwo byaba ari byo None se tuvugisha ukuri. Ubu uragira ngo agende yibikaho uriya mwana koko nabiriya bintu yamukoreye. arige buriya ntugire ngo buriya kuva nanjye wambwira biriya bintu ntabwo ntuje ntabwo ntekanye ari nabitekerejeho saa kubyakabaye ngombwa ko tubibwira Miguel ariko ikibazo buriya ntabwo ari ibintu byo guhukira kumubwira kandi ikindi niba uriya mukobwa yaranabikoze Oya, kubikora yarabikoze. sinamurenganya niba yarabikoze kuko natwe ibintu twakoze nanjye ubwanjye biri kunshira urubanza umva ko umwana niba umuziranenge koko niba yarabikoze natwe harimo ikosa ryacu. None se reka nkubaze. Njye ndumva twagenda urumva tukabwira Miguel uko bimeze akifatira umwanzuro agatwara umuntu urukundo rugakomeza ariko ari awe yabizi kabisa. Akora umuhungu uri kuvuga uramuzi agajya wibuka ko buriya Miguel nta yagana ku ishuri nta mwavuganaga cyane. Ndabizi yewe uramuzi cyane uriya muhungu buriya yanga ibibazo byinshi ni no stress uriya kabisa ku buryo tuyumubwira se hagira ikibazo yagira ikibazo cyane gikomeye none ubwo ahubwo njyewe uko mbyumva niba inshuti yereka nzareba uburyo nzamwigira ndimuganiriza ahubwo buriya nta kibazo umaze iminsi nibaza aho guhera aho akunda uriya mukobwa cyane aramukunda cyane numva ngo niba uzi icyo bita urukundo Miguel akunda Gael mfite ubwoba ariko nshobora kuzajya kubimubwira akajya ngo kubatera. Oya wowe uzagere muganire bisanzwe ukanagemo da nta kibazo nuba nta kibazo cyaba kirimo. Biransaba bije ibyo bintu ntabwo nabivuga gutyo gusa biransaba ko nzaba mfite akantu nyine twicara tukaganiriraho cyangwa se niba umuntu wawe namusanga no mu rugo ntacyo bitwaye wenda nzareba uburyo nzasigura ijambo gusa biragoye ari ibintu nk'ibi ntabwo ari ibyo guhubukira ntabwo ndabyumva pe ndabyumva ariko icyo bizasaba cyose turi kumwe wowe twareba n'ukuntu twabyitwaramo ariko akaba abizi njye icyo maranira ni uko yasanga uriya muntu ariko abizi akifatira umwanzuro ku giti cye sibyo igitekerezo nicyo ni ukuvuga ko ariko reka njye nzajya nivugane nawe njye nzakubwira aho cyavuyemo niba ngombwa urumva ko biri kose nzamuriza sosi y'aho amakuru yavuye nzamubwiza ukuri nzamubwira ko ari ishakuru wabimbwiye wenda we azaze kugushaka atari wafashe iya mbere ujya kumwirebera ntabwo ntiwamenye unarabyize ntiwamenye aho utangiriye ushobora guhita kuzambya ibintu ntari reka tubikore dutyo ubwo ngubwo tuzumva aho bigana nta kibazo akanya ariko uragafite igira ikibazo yose ko duhurana no mu kanya ushobora kubona mpamagaye ngo tujye mu kanya aho ni sawa rero inshinga yacu reba icupa cy'icupa twaragikemuye ndabizi nta kibazo nawe nzakubwira dusangire tu okay
muri iyi weekend ndamushaka tuganire. mushaka. Wowe nzakubwira ugira ikibazo. nta kibazo ubwo ngubwo uzambwira. Nta kibazo ntacyo bitwaye. Sawa. Sawa. Urakoze kandi. Yego. Gaera Karame. hari ahantu ngiye hari umuntu ngiye kureba ntuze kugira ngo ndacyari hano ndagiye oya papa ndagushaka gatoya ku buryo tutavugana ngarutse. ni akantu gato nagutinda ntacyo ntundindire ushaka kugenda kubera ko ari umuntu ufite gahunda amanota ni 30. nagutindira nagira ngo ngusabe Nadia agenda ashaka kuza kubanga. Gaera kubaye gute? Papa bandi hanga mfite irungu yo ni ruhanga kandi Gaera uretse kujya kure kuvuga byinshi imyaka umaze tubana irungu ni kuri kwisha ubungu ariko ntabwo nari nzi ko mfite sister wanjye. Ariko Gaera kuki wizera ibintu byose ukabona ibintu byose ugahita ubyizera? None papa vuga nambwiye ko njye nawe tuvukana kuri mama. Ese uriya mukobwa umeze kuri iyo tazi bye ubwo niba cyo ari umujura ubwo niki ko atari umujura cyangwa ari umunyangeso? Oya Gaera nyumva rwose ntabwo nkwanga nta nubwo nabona ko ufite irungu ariko se mbabarira nagutekereze ureke gutekereza ku ruhande rumwe sibyo? Reba nuza n'uriya muntu ukamusiga akadutwara ibintu byose. Abakobwa bamenyere kuba bakoresha barakora n'umujura. Problem ari umukobwa afite icyo akora ntabwo ari umukobwa uraho ngaho gutyo gusa. Uzi ko nacuruza acuruza ibintu by'amavuta uzi ko afite akaduka keza kamaze ukuntu. Ibyo bitindaho ibyo ngibyo ntabwo amenya ubuzima bw'umuntu uko yabayeho n'uko yabibonye. Ese atari ibyo atatwibye akakwigisha ingeso mbi akakujyana mu nzoga mu buraya waba wungutse iki? Ubwo ugiye kuvuga ko si akoze ko ugiye kuvuga ko sister wanjye ibyo byose uvuze ntabwo ari uko nkwanga ariko umuntu ni mukuru aho yanyuze kurinda ageze hariya ugiye kumugira imahari afite na business akurumva hari icyo abaye. Papa niba kuba wenyine niba arabonye umuryango akumva yaza tukabana twise nk'umuryango papa ubundi bigutwaye iki? Gaera kubwo ngo umuvandimwe wawe cyangwa iki ushatse watekereza kure ukareka kwihuta sibyo suko mwana ariko yabinsabye kandi kuko ni mu muryango aje. Gaera ibyo bintu genda umva rwose ndumva bitanzamo ikiza no kubabyitondesha. Papa nagwa imico ubu ndi mukuru aribwo yanyanduza imico nanjye nimbona arimo kunyisha imico mibi nkabona ari umwana mubi tuzamubwira nyine yigende ariko ubu ngubu reke tumureke ni ukuri azi turi kubona hanga. Inzu tubamo kuzi ko ifite ibyumba 3 na salo azajya mu cyumba cy'abashyitsi. Nta kibazo reka twanararana none se ko ari umukobwa nta kibazo. Gaera wambabariye koko wambabaye ukareka kwizura mu bundi uramuntu uzi uburyo twahuye ako urabizi ko ari amaraso yanjye wamuretse akaza tukabana kugira ngo ibi byose bibe uriya muntu uzi uko byagenze kugira ngo ibi byose bigende gutya. None se byagenze ute papa? Niyo mpamvu rero nanjye ibyo ngibyo mba nkubwira ngo byibore wikwirukansa ibyo bintu reka mbanze nkurikirana ibintu mbanze menye uko bimeze sibyo? Nyangira amatsiko nyine mbwira undi mwahuye ute byagenze ute? Ibyo si ngombwa ko bimenya nona ariko banze ureke Gaera ntabwo nkwanga uriya nawe si mwanga ariko wimuzana mu buzima bwacu none ahanga sibyo? Byo nyumva ndi mukuru Gaera ntabwo nakwifuriza ikintu kibi. Nusu njye ntungu nuko ntabwo ndumva impamvu nyamukuru bituma udashaka ko Nadia azanga haza tukiganirira twese turi abakobwa bakuru afite n'umuntu. Ariko se Gaera givugisha ukuri uriya mukobwa umuganira ubona ubwenge bwo hanze ahangazi no gucakura bwinshi no gucuruza kuriya n'urusurubu ukamenye no gushaka no kunshaka akamenya aho nkorera n'ibiki byose ni ukuri Nadia azi ubwenge pe. ubwo bucakura bwose rero namara kugera ahangaha ashobora kugusenya ugasubira kuri zero ashobora kugusenyera umutima ugasanga none wisanze ukomeretse birenze ibyo watekereza. Papa nibigenda gutyo tuzamwirukana ni ukuri. Gaera reka ngwereke sibyo? Njye bintu ntabwo ndimo ndabyumva neza reka ibyo bintu rwose tubigenze gakeya sibyo? Ibyo bintu bigenze gakeya uriya muntu ntabwo tumuzi yiza mu muryango wacu nubwo kira kibazo cyabayeho bikagenda kuri ariko mbabare we guhangayika uriya n'ubundi asanzwe abayeho yigutesha umutwe sibyo Gaera?
nyumva gahera reka nkwereke sibyo birabyura mwana ntabwo ndi kubyumva reka ndi gukererwa gahunda yangiremo sibyo reka twigiye cyo kubitekereza nitumara kunonosora neza tukabona koko bikwiye ko yaza ko twabasha gukavaringa ibibazo bye n'uburyo twabana nawe tuzamuzana ariko wibyihutisha tubitekerezo amezi 3-5 tuzamenye n'abo twamuzana cyangwa se twabyihora ariko twe kubyihutisha sibyo reka ngende wigira ikibazo byo tuzabitekereza ariko nyuma y'ayo mezi turebe ko twabigenza ntabwo ibyihutisha ngo bigire vuba vuba kandi nturakare ntugire ikibazo rwose ntabwo nakwifuza ikibi inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye inyandiko y'agahinda kanjye